Wamenya ko ndi umuntu, man, kweri. Man, mbabarira, I know it's when fuck. Hello guys, mumeze gute? Umukobwa wanyu n'ubundi. So rero ndi hano kugira ngo abantu banjye, abantu bandi inyuma, apana ba bantu bari inyuma ya besto, abantu banjye nyine murabizi ko tujya tuganira, mukambwira none utaha muzakorere Titi iyi prank, uzakorere gutya na gutya. Rero barambwiye ngo nzakorere prank Titi, ngo ndi kumusaba ko turyamana. Guys, biragoye, ariko nyine kubera ko mwabinsabye ngiye kubikora. So rero namuhamagaye, mubwira ko ndwaye, meze nabi, nshaka kujya kwa muganga, nirembesheje kabisa. Ndamugana, mbabara atibuke, ntabwo nashobora gutwara, ndambabara atibuke aze anjyane kwa muganga. So rero araza asange njyewe ndyamye hano muri salo, abone nanambaye isume, ariko mo imbere harimo imyenda. Mo imbere murabona ko harimo imyenda nyine, ameze gutya ntabwo apfa kubimenya. Ubundi nangire nyine mushukashuke ibyo kurangira mugana nyine ko mushaka, nshaka ko turyamana, ubundi ndebe niba byemera cyangwa niba byanga. Gusa mfite ubwoba guys, ibaza byemeye. Okay, so guys, rero urumva ngiye kumuhamagara mu bazageze, ko igihe nabimubwiriye yakabaye yanangiza. Wamenya ko ndi umuntu, man, kweri. Man, mbabarira, I know it's when fuck. Sha besto, wambabarira. Za boro ziba ziri seye, abajama bajya bahura n'akaga. Sha besto, njyewe ngiye kwita akaga. Oya, none se urabona ibintu urimo biri right? Nari ushaka kunyita ibyo ushaka byose, ntabwo. Ese na man, none se ubu tubikoze ukanyanga? Wapi man, kandi ngiye kubikwisa. Cyangwa ukabyicuza nyuma? Sha besto, wanditse amagambo menshi. Please. Stop, stop, stop. Man, Titi, stop. Stop, man. Ni prank, man. Ni prank, man. Ni prank, bro. Ni prank. Asi man, nawe kuri dore basi nambariyemo imyenda kugira ngo urebe. Imyenda urayikura. Man, kamera iri hariya. Hari kamera. Man, Titi, hari munsi y'imyenda, man. Man, nyine ni abafana bancutse, barambwira nyine ngo nzabakorere iyi prank. Man, uri sérieux, man? Man, reka izo boro se, man.